Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Ubuntu n'amahoro Imana yaduhereye ubuntu muri Kristo Yesu reka bikomeze bigwirire umutima yacu, dukomeze tunezererwe Imana yo yaduhaye agakiza ku buntu, yo yaducunguye binyuje muri Kristo Yesu, yo yaduhaye ijuru ikaduha ubugingo, ikaduha amahoro, ikaduha byose byose umuntu yakwifuza binyuze muri Kristo Yesu. Imana ihabwe icyubahiro, Imana ihimbarizwe ibyo yakoze. Muri aka kanya keza tugiye kugirana ikiganiro kigufi, aho tugiye kurebera hamwe umuhamagaro wacu. Mbese twahamagariwe iki? Mbese duhamagarirwa iki? Abo Imana ihamagara ibahamagara kugira ngo bigende bite? Ibahamagarira iki? Abahamagarwa n'Imana, kuko abenshi biyitirira ko bahamagawe n'Imana ariko mu by'ukuri ari ibintu bahimbye bakabishyiraho ngaho bakabyitirira Imana. Iyo dusomye amagambo aboneka mu rwa mbere rw'Abatesalonike igice cya kane umurongo wa karindwi, haravuga ngo Imana ntiyaduhamagariye kwanduzwa ahubwo yaduhamagariye kwezwa. Haravuga ngo umuntu uhamagawe n'Imana ntabwo aba akikura ibyaha, ntabwo aba acyanduzwa. Umuntu uhamagawe n'Imana, umuntu wahamagawe n'Imana ntabwo kwanduzwa biba bikirimo, ahubwo ni ukwezwa. Ni ukuva mu bwiza ajya mu bundi, ni ukugenda yezwa intambwe ku ntambwe, ariko kwanduzwa byo biba byarangiye. Abenshi uzasanga bavuga ngo nahamagariwe kubwiriza, unahamagariwe gukora gutya, unahamagariwe kuririmba, unahamagariwe gukora imirimo runaka, ya yindi yose bitirira Imana. Ariko Bibiliya igaragaza ko twahamagariwe kwezwa no gukiranuka, ndetse twahamagariwe kwezwa, twese twahamagariwe kwezwa. Iyo umaze kwezwa n'Imana rero, iyo umaze kwezwa n'amaraso ya Yesu, ushobora guhabwa impano, duhabwa impano zitandukanye, arizo izo ngizo nyine benshi bitiranya n'umuhamagaro, ntaho bihuriye. Kandi impano z'umwuka wera zihabwa uwamaze kwezwa, ntabwo zihabwa abanyabyaha. Niba hari ikintu giteye agahinda mu isi y'umwijima, mu isi y'uno munsi, ni ugusanga abantu b'abanyabyaha nabo ubwabo babyiyemerera, bemera ko bakiri abanyabyaha, bagifite ubwoba bw'ibyaha, bagifite ubwoba bw'uko bazarimbuka. Ni ugusanga barimo kuvuga ko barimo umurimo w'Imana, ngo barimo ngo Imana yabahaye impano. Ntabwo Imana iha impano abapagani, ntabwo bibaho. Ntabwo Imana iha inshingano abanyabyaha, ntabwo bibaho. Yesu ugeze kuvuga ngo ntaho Belizebuli ahurira n'Imana, ni ukuvuga ngo umwuka w'Imana ntaho ashobora guhurira n'abadayimoni. Umuntu wese ugikora ibyaha nk'uko twabibonye mu rwambere rwa Yohana ni uwa Satani. Umuntu wese ugikora ibyaha ni uwa Satani. Uwo nguwo rero ntashobora guhabwa impano z'umwuka wera. Uwo nguwo ntabwo ashobora guhabwa inshingano zo kuvuga ubutumwa bwiza. Niyo mpamvu uzasanga abameze gutyo bakivangavanga ibintu, uzasanga birirwa bavuga ubusa, bakirirwa batukana, bakirirwa bahanganye, wajya kubona ukabona abantu bati barimo baravuga ukuri. Nyamara ukuri ni nde? Ukuri ni Yesu.
ngira ngo mwese murabizi, ukuri ni Yesu. Ukuri ni kumwe ku bana b'Imana ni Yesu. Uvuze ukuri iyo uvuze Yesu. Naho kuvuga yuko kanaka agira gutya, kanaka buriya agikuzimu, kanaka akijijwe cyangwa adakijijwe, kuvuga biriya bintu nta hantu bihuriye, nta kuri kurimo. Kuvuga ibiriho ku isi, ukagaragaza ibiri ku isi, ibirimo kujya mbere ku isi, ntabwo uvuze ukuri. Ko ni ukuri mu matwi y'abatazi ukuri nyako. Kuri nyakuri Bibiliya ivuga ni Yesu. Ni we ubwe wabyivugiye. Ariko mbere yo kujya kureba ayo masomo avuga iby'ukuri, tubanze twongere dusome mu Baheburayo igice cya 12 umurongo wa 14. Aravuga ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa. Ngiki kintu abahamagawe n'Imana bashyira imbere. Ngiki kintu kibashishikaje. Ni ukubana n'abantu bose amahoro no kwezwa. Vuga ngo nugira umwete wo kwezwa ntabwo uzanduzwa. Wakwandura ute se? Kandi uri mu nzira yo kwezwa. Kuko utejejwe atazareba umwami Imana. Utejejwe ntabwo azareba umwami Imana. Ni ukwezwa n'amaraso ya Yesu. Ntabwo ari ukwezwa n'amasengesho. Ntabwo ari ukwezwa kwa kundi umuntu agira gutya ati ndareba nkacumura, ngira gutya ndi umunyabyaha, umuntu agahora yemera ibyaha. Ni fine, ni byiza. Niba uba wabyimenyeho mu by'ukuri. Niba icyo urimo ikibazo ni uko inshuro nyinshi ibyo wita ibyaha atari nabyo cyaha. Ibyo wita ibyaha n'ibyo wigishwe n'idini. Ntabwo ari byo Bibiliya yita ibyaha, ntabwo ari byo ijuru ryita ibyaha, ni ukuvuga ngo umubyeyi Yesu yaje gukiza abantu ntabwo ibyo ngibyo birimo. Ageza gutya nyine usanga umuntu arahora yihana bya bindi, iby'umubiri, ibyo kurya, ibyo kwambara, ibyo gusenga, ibyo tuntu nk'utwo ngutwo yigishijwe mu idini. Nyamara icyaha umuntu arakivukana. Icyaha umuntu arakivukana. Umuntu avuka ari umunyabyaha, umuntu avuka atandukanijwe n'Imana. Icyo ngicyo rero iyo ukimenye nibwo Kristo usanga Kristo akakweza akakuruhura. Nibwo wakira imbabazi z'Imana. Naho kuvuga ngo amaraso ya Yesu yaje gukiza abantu kunywa inzoga, ubu bivanze cyane. Kuvuga ngo amaraso ya Yesu yaje gukiza abantu gukora imibonano mpuzabitsina, ubu bivanze. Ibyo ni ibintu, ni discipline abantu bashobora kugira uko batwara, bashobora kugira uko babisobanura. Ariko bidakwiriye kuba bihuzwa n'icyazanye Yesu. Yesu yaje kudukiza ibyaha, ntabwo yaje gukiza abantu kunywa itabi. Rero mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro, nabo mudahuje kwizera, nabo mudahuje idini abakiyabamo, nabo mudahuje imyumvire, nabo mutabona ibintu kimwe, mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro. Kitari icyo ngicyo ntabwo ari inyigisho ya Bibiliya. Kwitandukanya, kwirema ibice ni inzira y'abadayimoni, bituruka ku myuka iyobye. Nusanga umuntu yibasiye undi kubera yuko gusa hari ibyo batumva kimwe, hari ibyo batabona kimwe, ntabwo uri ari umwuka w'Imana. Uzasanga umuntu yisararanga cyane arimo kuvuga abandi, ariko nyine batagira umwuka w'Imana babona yuko barimo kuvuga ukuri, arimo kwita abandi bisambo. Kandi nawe ubwo ngubwo aho ngaho muri ako kanya yicayemo, ayo magambo yose arimo gusukiranya, arimo arashaka views. Ndetse abatabizi ni uko inshuro nyinshi
umuntu ajya gutanga ibiganiro kuri channel runaka, iyo bamaze kubona yuko akurikiranwa n'abantu benshi, aratangira mbere yo kujya gutanga muri kiganiro, ugasanga baramuhanga ibihumbi 20 ku kiganiro, kimwe atanze amahanga ibihumbi 20 bakamwishyura mbere, kuko nabo baba barimo mu bucuruzi, baba barimo gushaka views nyine nyinshi ndetse n'abiyandikisha kugira ngo na YouTube nayo izabone uko ibishyura. Ibyo bintu byarangiza bikitwa ivugabutumwa, ugasanga umuntu arimo arasebya abandi, umuntu arimo aratuka abandi, hanyuma ibyo bikitwa ngo ni ivugabutumwa, ngo ari mu murimo w'Imana, ntabwo ari ku Imana ikorera. Umurimo w'Imana ni ukwizera, kwizera Kristo. Mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko utejejwe atazareba umwami Imana. Niwo muhamagaro dufite, niwo muhamagaro abantu bose bahuriyeho, ni ukwezwa. Naho ibindi dushobora kubitandukaniraho, ariko abantu bose umuhamagaro bafite, ikimana duhamagarira twese ni ukwezwa, kwezwa n'amaraso ya Yesu. Rero umwanya nari mvuze ku kijyanye n'ukuri, Yesu muri Yohana 14:6, Yesu aramubwira ati, nijye nzira, ukuri n'ubugingo. Nijye nzira, ukuri n'ubugingo. Ndashaka kuvuga kuri iri jambo ukuri. Uzasanga nyine abantu bagira ukuri kwabo, abantu bafite ibyo bumvikanyeho byitwa ukuri. Ibintu usange ni ukuri mu ruhande rumwe, ariko ku rundi ruhande babifata nk'ibinyoma. Usange hari ukuri nyine abantu bumvikanaho, baba benshi baba bake, ariko benshi uzasanga bahurira ku kintu. Nuko nguko nyine niba abantu barimo gusebanya, barimo kuvuga ko abantu biyita abakozi b'Imana atari abakozi b'Imana, ari abakozi ba Satani n'ibiki, usange ngo arimo aravuga ukuri. No, nta kuri arimo kuvuga, kuko tumaze kubona aho Bibiliya ivuga ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro. Uwo muntu rero urimo kwandagaza ntabwo mubanye amahoro, ntabwo urimo kumwifuriza icyiza. Urukundo ruvuga ngo, Bibiliya iravuga ngo urukundo rubana n'abantu bose amahoro. Urukundo ahari urukundo, urukundo rw'Imana, ufite Kristo muri we abana n'abantu bose amahoro. Urukundo rurihangana rukagira neza, ntabwo rwishimira ikibi ku bandi. Ni gute umuntu ushobora kubona kanaka arimo gutera imbere ukamugirira ishyari, ugatangira ukamugaragaza nk'aho ngo ari umukozi wa Satani kugira ngo umushyire hasi? Ibyo ngibyo ntabwo biterwa n'urukundo rw'Imana, ahubwo urimo urabiterwa n'ishyari. Abataragira umwuka w'Imana rero bakabisamira hejuru ngo urimo uravuga ukuri, maze nawe nyine ugashishikara kubera kubikuramo amafaranga. Ntabwo ushobora gusobanura ukuntu umuntu yamara icyumweru, akamara ukwezi, akamara amezi angahe avuga ibintu bimwe, kandi byose bivuga abantu nabi. Nta na rimwe wumva avuga Yesu, nta na rimwe. Yesu aramubwira ati, nijye nzira, ukuri n'ubugingo. Yesu niwe kuri. Hari ahandi yavuze ngo muzamenya ukuri, ukuri kuzababatura. Muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzababatura. Muri Yohana 8:32, namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzababatura. Ni ukuvuga ngo umuntu wese ukora ibyaha, naho Yesu aravuze umuntu wese ukora ibyaha ni imbata y'ibyaha, ni imbata ya Satani, ni umwana wa Satani.
ntaho abahuriye n'impano z'Imana. Ntabwo yarigeze yitabira umuhamagaro w'Imana wo kwezwa. Aba yaranze kwezwa n'Imana. Aba yaranze kwezwa n'amaraso ya Yesu. Yego, nubwo yaba yarabatijwe, nubwo yaba asenga, nubwo yaba bimeze bite, ariko umuntu wese ugikora ibyaha ni ukuvuga ngo uwo nguwo aracyari mu ruhande rwa Satani, nta n'amasezerano yahabwa n'Imana. Agira gutyo ubone abapagani rwimbi. Imana ivuga yuko bafitanye amasezerano n'Imana, ndetse usange harimo n'abarimo guhabwa amasezerano. Umuntu mbere yo guhabwa ubuhanuzi ubwo ari bwo bwose, mbere yo kugira ikindi kintu abwirwa ngo Imana ngo iravuze, nta kindi akwiriye kubanza kubwirwa uretse kubwirwa ko Imana ishaka ko yezwa. Yezwa kandi agakiranuka, akabaho yejejwe n'amaraso ya Yesu. Ibindi biza nyuma. Abaririmba bakwiriye kuba bajya kuririmba bamaze kwezwa. Ababwiriza bakwiriye kuba bajya kubwiriza bamaze kwezwa. Yohana rero 8:32, Yesu yarababwiye ati namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura. Iyo utaramenya Yesu niwe kuri maze kubibona, iyo utaramenya Yesu ukuri, atari Yesu mu idini, atari Yesu wa wundi birirwa bavuga uko babonye, uba imbata y'ibyaha. Ukiri imbata kandi imbata y'ibyaha, aho ivi ikagera nta kihuriyeho n'igitambo cya Kristo, kuko Kristo yerekanwe kumaraho imirimo yose ya Satani. N'ibyaha byawe birimo, n'ibyaha byanjye birimo, n'ibyaha by'undi birimo. Ibyo twakoze, ibyo twavukanye byose yabikusanyirije hamwe. Byose ibyaha byacu byose by'abantu bose by'isi yose, Kristo yabikusanyirije hamwe aratweza, amaraho imirimo ya Satani. Icyo ni igikorwa Kristo yarangije. Abamaze kukimenya rero, abamaze kumenya umurimo w'Imana muri Kristo Yesu, abo ngabo baba bamenya ukuri. Kandi umaze kumenya ukuri nyine urabatura. Kubaturwa bivuze iki? Ntabwo wongera gukora ibyaha. Ubaye umudendezo. Uzasanga abantu bavuga ko bavuye mu cyaro bakajya mu mujyi, byitwa yuko ngo bise nk'aho bavuye mu bubata. Uzasanga umuntu avuga ko yabaye umukozi wo mu rugo, uyu munsi none akaba atwara imodoka cyangwa abafite etaje. Ibyo ngibyo ntaho bihuriye n'umurimo wa Kristo, ntaho bihuriye. Uzasanga abantu nyine bafite ubuhamya butandukanye, ariko batagaragaza ko bavuye mu byaha, ahubwo bagaragaza ko bavuye mu mirimo runaka, bavuye mu buzima bubi runaka bakajya mu bundi. Bijya bintangaza iyo mbonye abantu bafite views nyinshi muri iki gihe, n'abantu bafite ubuhamya bubi, babaye mu buzima bubi, baciye mu bibi. Wagira ngo abantu bataciye muri ziriya nzira z'ibibi nta jambo bagifite mu isi y'umwijima, genitu y'umwijima. Abantu bataciye mu nzira y'ibibi, badafite ubuhamya bupfuye, ibibi bakoze, inzira baciyemo ziteye ubwoba, babaye abajura, babaye abarozi, babaye bagiye ikuzimu, bagize gute, abo bantu nta jambo bagifite muri sosiyete yitwa ko ngo basenga. Abafite ijambo ni abafite ibibi bakoze kandi byinshi. Burasa ubutumwa bwiza. Ni Satani iba irimo gukina abantu ku mubyimba. Birababaje nyine gusanga umuntu amara imyaka 5-10 atanga ubuhamya bumwe bw'uburyo ki yabaye umushuka, bw'uburyo ki yasambanye, bw'uburyo ki
yakoze ibi ugasanga niwe washyizwe imbere, niwe ufite ubuhamya. Ariko ubuhamya bwacu ni Kristo, twakabaye nta kindi tuvuga uretse kuvuga Yesu wadukijije. Ubuntu bw'Imana n'imbabazi zayo bane natwe, dusobanukirwe ko umuhamagaro wa bose, umuhamagaro wa twese, Imana iduhamagarira kwezwa. Nicyo cya mbere. Mbere yo kujya mu bindi, nta muntu Imana iha inshingano, nta muntu Imana iha amasezerano, nta muntu Imana iha impano runaka zitandukanye, nta zindi z'umwuka, atarezwa, agikura ibyaha, ataramenya ukuri. Ntawe. Nta kuvuga ngo umuntu yatandukanye n'umugore, n'urugo rwe rwaramunaniye, hanyuma wajya kubona ukabona ni uri imbere hariya urimo kubwira ababwira iki. Hagombye gukorwa n'isoni. Kuba urugo rwarakunaniye, uri umuntu w'umugabo cyangwa w'umugore, warataye abana cyangwa ibyo bintu, mujye mubishishoza. Harimo umugambi wa Satani ukomeye, kandi nibyo byeze. Abandi ugasanga bafite abana batagira umubare, hanze aho nibo birirwa batanga ubuhamya, nibo bakurikira. Kubera iki? Bibiliya avuga ngo mu minsi y'imperuka amatwi yabo azaba barya badashaka kumva ukuri, ngo ukuri ni Yesu, ahubwo bashaka kumva ibihwanye n'irari ry'imitima yabo. Rero uyu munsi wa none uzanye ubuhamya buhura n'ibyo abantu benshi barimo baramukurikira, kuko babumvise nyine aho bafitinga, aho babyumva kimwe. Biraborohereza, borohereza umutwaro, kuko niba umuntu aje akavuga ko yakuyemo inda 30, wakuyemo imwe ahita yavuga ati niba uriya Imana yaramabare nanjye yambabarira, akumva ni ibintu bitoto. Niba abatinganyi basigaye batungwa mikoro bakavuga, ni ukuvuga ngo batari abatinganyi. Imana ihabwa icyubahiro rero kubw'ibyo yakoze. Twebwe icyo duhamagarirwa ni ukwezwa no kubana n'abantu bose amahoro. Ikitari icyo ngicyo gituruka kuri Satani. Kandi impano z'Imana zose ziza zihabwa abamaze kwezwa, ntabwo zihabwa abanyabyaha. Bibiliya ivuga amagambo akomeye, aho ivuga ngo Imana ntiyumva abanyabyaha. Amasengesho y'umunyabyaha ni ikizira ku Uwiteka, ni ikizira. Bakoresheje ijambo rivuga ngo ni ikizira. Amasengesho y'umunyabyaha ni ikizira ku Uwiteka. Ntabwo rero Imana yaha amasezerano abantu nk'abo ngabo. Bariya birirwa babahanurira babagira gute mugikora ibyaha, baba babeshya buriya buhanuzi ntabwo baturutse ku Mana. Ni ibihimbano kugira ngo mukomeze mugoterwa aho ngaho, mukomeze mwibera aho ngaho, mwibaza yuko mwageze aho muhamagarirwa kugera, nyamara mutaranamenya inzira y'ukuri yariyo. Ariko inzira y'ukuri ni Kristo. Ubuntu bw'Imana n'imbabazi zayo bikomeze bire mu isi, kandi bikomeze bibe ku bantu bayo, mu izina rya Yesu. Amen.